TV. Muraho neza nongeye kubasuza mwega baduteza amatwi aho mereye hose ari nako mbaye ikaze mu kiganiro cy'uyu munsi ngiye mugiye kubana mu kiganiro ndi pupu nk'ibisanzwe ikiganiro cyo ni Bookstore ni on TTV reka nizereka buri hose umerewe neza ibyo waburimo byose uko umerewe kose nubwo bya bitari byiza murambabwira ko iminsi ntagisa ntaga iminsi hori sa biranga bigakunda gutyo gutyo ubuzima tukabubamo kandi bikarahangira tumvishe ko ariko bigomba kugenda so ntago rero ibibazo tubihunga ntago ibikomeye tubihunga ahubwo twiga kubana n'ibikomere byacu twiga kubana n'ibibazo tubana nabyo ukiga kubana nabyo kandi ntugira icyuba ntago rero umva ko ibintu byacitse ngo kubera ko umva ko bitameze neza uyu munsi ejo bigeraho bigakunda gutyo gutyo kandi nanone ntago ushobora kuguma umunezero nimukaje mwirara mugiye mubona ko bimeze neza mugiye mora munatekereza mutejo biramutse byanze twashobora kwiadapta twashobora kwiyakira muri icyo gihe tugezemo so niyo mpamvu Bookstore mba ndi hano kugira ngo tuganire turebere hamwe se ubuzima twabamo gute ni gute twabaho twishimye kuko murabizi neza ko umuntu wese aharanira kugira ngo abeho buno buzima abwishimiye yumva cyangwa cyabwo so iyo utabayeho unezerewe ubuzima rero ni hahandi ubaho ari ku buzima bwawe bukakubera buto bukakubera bubi kandi murabizi neza ko imyaka wamara ku isi nakinivuza ubwo se wayibayeho gute wabayeho gute ubuzima bwawe wabayeho ku isi so uko wabayeho ukabanamo nabandi wagerageje kubwishimamo cyangwa se wabayeho gutyo gusa ubereye abandi uyu munsi ndagira ngo tuganire kuri iki kintu turebere hamwe umubigenda bitiye umuntu abayeho avuga ko ntacyo guhomba afite hari abantu babaye mu buzima bwabo bumva ko ntacyo guhomba bafite ako se koko nibyo ubuzima bw'umuntu udafite icyo guhomba bawumeze gute akora gute iyo ugiye gukorana n'umuntu udafite icyo guhomba mukorana muti ubana nawe gute n'ese we nimba muri kano kanya uvuga ko udafite icyo guhomba urumva ubuzima bwawe bumeze buti nicyo ngira ngo tuganireho tuba twaraturutse mu miryango itandukanye ufite aho wavukiye guhera uho umuntu ashaka agashyingirwa akajya gushinga urugo akagirirwa umugisha n'Imana akibaruka cyangwa se akabyara ari nako umuryango ugenda waguka umwana agakura mu muryango kugeza igihe nawe abutangiye amashuri agatangira akayavamo akagira ubuzima busanzwe akajya kuri isi agakora akazi gatandukanye agahura n'abandi bantu nawe agashinga urugo gutyo ugasanga n'uruhererekane ugasanga umuryango uragutse ni mugari kubera ko nyine ufite aho wakomotse so aho ngaho wakomotse ufite ababyeyi ufite inshuti ufite abavandimwe ufite abaturanyi ufite abantu mwiganye ufite abantu mukorana ufite abantu mubana mu mahome ahantu hagiye hatandukanye kuba ufite abantu ni ikintu cya mbere cy'agaciro ufite mu buzima bwawe uko baba bameze kose kuko murabizi neza ko uyu muhuye n'umuntu yakubera mubi yakubera mwiza uko biri kose yakubereye mubi yagusigira isomo ry'uko uzabana n'abandi uzahura nabo hanyuma yakubera mwiza nabwo bikakubera byiza nawe ukiga kubana n'abandi neza so abo bantu ufite bakuri ruhande mu buzima bwawe bwa buri munsi ni ikintu cy'agaciro ufite baba kubangamiye baba kubaniye gute uko bakubaniye kose ushobora kubagira impamvu yuko ntacyo ufite cyo guhomba kuko ubona ko ntakintu bakumariye sure ariko nanone ufite no kubagira impamvu y'ikintu cyo kubona ko ufite icyo guhomba bafite kuba abantu bo guhomba kuri wowe ukumva ni ikibazo cyangwa se ukumva ko kuba wabahomba nanone ntacyo bikubwiye kubera kubona ko ntakintu bakumariye ariko reka turebere muri rusange iyo umuntu abayeho avuga ngo abantu banjye ngo ntakintu bamaze ngo nubwo nababura nubwo naba nari kumwe na runaka I can continue to live well. That's it. Nibyo murambigisha ko murambibutsa ko ushobora kubaho kandi udafite ba runaka utabana na runaka udakorana na runaka ushobora kubaho ubuzima bwawe bugakomeza. Muri kano kanya tuvuge kuvuga ko nta bantu ufite bo guhomba nacyo ufite cyo gomba kuko nta kazi ufite nta business washinze nta muryango ufite muri kano kanya ushobora kuba arabuza ababyeyi sorry ushobora kuba arabuza abana bawe inshuti zawe zimwe na zimwe zakubaga hafi ukaba utakizifite kubera impamvu zitandukanye z'ubuzima
bwacu bwa buri munsi noneho ugasanga umuntu yahuye n'ibibazo bituma muri we yumva ko koko nacyo guhomba afite ariko ibyo ngibyo nta kintu bivuze kubera ko uriho ikintu cya mbere ufite cyo guhomba murambi yigisha ni wowe wowe ubwawe urifite kandi uko wakora kose uko wabaho kose iyo utangiye kwiyumva ko nacyo ufite cyo guhomba ni byiza kubera ko hari byiza byo kumuntu avuga ko nacyo afite cyo guhomba ariko hari nibi byabyo kandi byinshi bishobora kukwangiza so niba udafite akazi udafite inzu udafite ubutaka uvuga ngo nibwo wahomba ni handu usanga umuntu udafite cyo guhomba arakora arakora atitaye ngazahura niki nicyo kiza cyacyo navuga kuko umuntu udafite ibyo guhomba yagiye mu kintu nyina arakora avuga ati nta kintu mfite cyo kurinda nta kintu mfite ubwoba kandi umuntu aba yadafite ubwoba murabizi neza none ko hari ibinakora adafite limite hari nibinakora bitari byiza kuko abazi ngo nta muntu ari kubabaza nta bintu biri bwangirike kuberawe muri kano kanya umwana ufite ababyeyi bose umwana ufite ababyeyi bombi bakimureberera n'umugisha umwana uwo mwana kunazitwara I'm telling you the truth ko ntaga ari kimwe nuko wa mwana udafite ababyeyi udafite umuntu umurera azitwara kuko umwana ufite ababyeyi ashobora gutekereza ngo ababyeyi banje nibamenya ko nibye ababyeyi banje nibamenya ko nakoze iki ngiki nibabona ko nagiye kwigira ikirara nibabona ko natorotse naretse ishuri bazamfata gute ababyeyi banje bazandakarira ababyeyi banje bazanca mu muryango umwana akaba afite icyo kintu muri we ariko wa undi udafite umuntu mureberera umuntu mukangura umeze nk'adafite cyo guhomba ntagaze atinya kujya street ntagaze atinya kujya mu buzima bubi ntagaze atinya gufata ikintu kitari cye kuko arabizi neza ko nta muntu ubuze kumukanga niba mufata baramufunga cyangwa se baramukubita birangire akumva ko ubuzima ari ubwo ngubwo nicyo kibi cyo kuvuga ngo ubayo ngo ntacyo ufite cyo guhomba uba utagira ubwoba ubushize ndi kubaganira ku kigano kitwa ubwoba turi kurebera hamwe ubwoba bushobora kukwangiza gute kimwe mu bintu ushobora gutuma rero ubaho ntabwo bugira no kuba uvuga ngo ntacyo gomba ufite kandi umuntu utagira ubwoba umuntu utagira amakenga mu kinyarwanda baravuga ngo inyamaswa idakenga yishwe n'umututizi ni kuvuga ngo iyo umuntu atagira ubwoba iyo umuntu adakenga iyo umuntu adatekereza akora ibintu byose abonye he has no limit ntacyo afite cyo gutinya gukora any crime ikintu cyari cyo cyose yagikora wiyumva ko just kingenzi nuko nyina agomba kubikora arabishaka kandi arabikora kandi mu byukuri ikintu ugomba kumenya cyo ni kimwe ntago kubaho udafite ubwoba ari ibintu byiza for sure aho abantu tuvuga ngo barihebye hari igihura n'umuntu neza neza ukabona yarihebye pe yararangiye akubwira ati nubwo napfa cyangwa nubwo nabaho then bigatuma atagira intego umuntu udafite cyo guhomba na ntego agira none si intego arayishyiraho iki sarishyiraho iki kuko umuntu udafite icyo guhomba ntago abateganya future ntago abateganya hazaza umuntu udafite cyo guhomba aba yumva ko ubuzima ari uyu munsi araramutse nibyo ngibyo niyo mpamvu kuri uwo munsi aramutse usanga ari gukora ibintu kwibaza se uyu muntu ari gutekereza gute rero iyo ubaye udafite intego ubuzima bwawe bumera gute nzabategura ikiganiro turebe ubuzima budafite intego hari n'igitabo kika kuzabasomera kitwa ubuzima budafite intego buba bumeze bute ukibaza umuntu ukamaza se ubumva wakora iki kubwira ati nkora iki se kigiki kuko ibintu dukora kuba dushakisha ubuzima kuba twumva ko dukeneye ibintu bikomeye turimo turasoma igitabo 48 laws of power amategeko ashobora kutugira abanyembaraga kuri iyi si yacu so rero mu buzima bwawe intego uyishyiriraho kugira ngo zambara gushaka kugira uzikomeze ushyiraho intego kugira ngo urinde umuryango wawe ushyire intego kugira ngo urinde abana bawe urinde ababyeyi bawe urinde inshuti zawe urinde umugore wawe cyangwa umugabo wawe urinde akazi kawe urinde business washinze mu gihe rero ntabyo ufite utekereza ko ntabyo ufite byo gomba you don't need to set a goal ni handi nyine ubabaye ubuzima uko bwamera kose intambara zaba tujya twumva hari ibihugu biba bihanganye umuntu ntaba afite ubwoba bwo kuvuga se ikintu kiramutse kigeze mu gihugu cyanjye namerane kigeze mu muryango wanjye byamerane
ibintu byiza tubitekerereza abacu, ibintu byiza tubitekerereza ibyacu. Dushyiraho intego z'ibyo dushaka kugeraho kubera ibyo dufite kugira ngo bitazangirika. Ntabwo ufite kuba muri buno buzima uvuga ngo ntacyo ufite cyo guhomba. Reka nizere ko nkawe nkurikirana by'umwihariko buri munsi dusomana ibitabo utandukanye cyane n'umuntu uvuga ngo ntacyo afite cyo guhomba. Nibyo ko kugiye kuba umunyembaraga urakora buri kimwe ariko se uragikorera iki? Wakagombye kuri kuvuga ngo ntacyo ufite cyo guhomba mu gihe cyose uvuga ngo intego yanjye ngiye kuyikora ntitaye ngo nahomba iki. Ibyo ndabyemera. Ako si nivuga ngo ntacyo ufite cyo guhomba, nta n'icyo ufite cyo gukora, nta n'ufite wo gukorera, bizagenda bite? Ariko umuntu utekereza ko afite icyo guhomba agira amakenga, hari ibintu atakora ko bafite ibyo ari kurinda, hari ibyo afite guprotecta no kurizavinga, avuga ati nindamuka nkosheje abanjye bazangirikwa, bazagirwaho ingaruka, ese ahazazange bizagenda bite, abo nzasiga bizagenda bite? Kuko aratekereza ngo uko biri kose njyewe nanjye nubwo napfa ariko se nzapfa ndinde. Izina wanditse nta kintu rivuze ariko se riri gusiga iki? Riri gusiga iyi nkuru ku musozi ahantu utuye. Ukwiye kuba uvuga ko nubwo waba udafite abavandimwe bakubera abana beza, nubwo waba udafite inshuti zikubera abana beza, nubwo waba ukorana n'abantu bakurushya, nubwo waba ukorana n'abantu badatuma utera imbere, ariko wowe ushaka iki? Kugira ngo rero utekereze ikintu ushaka, uratekereza njyewe ubwanjye sinakihomba. Okay, ntago mfite ibyo gomba, ntago mfite icuti zo gomba kuko icuti zanjye namaro zimfitiye, ntago ufite ababyeyi bo gomba kuko warabuze kubwa impamvu zitandukanye, nta nubwo ufite wenda abana bo gomba kuko nta buragira cyangwa se nta Imana yaguhaye, ntago wagize uwo mugisha, ariko wowe urifite. Nkora mbabwira ngo umuntu w'ingenzi ufite wa mbere ni wowe. So niba wowe wifite, ntago utekereza ku buzima bwawe, wowe ntago utekereza ko wakihomba. Iyo tubonye urubyiruko rya ma drugs bafata ibiyobyabwenge, abana bakoga bishora mu musambanyi, ntekereza bavuga ko ntacyo gomba bafite kuko ababyeyi be wenda batabashyigikiye mu byo bari gukora. Ako se ntagatekereza ku mubiri we, ntagatekereza ngo ejo nzarwara kubera ibyo ndimo kwishoramo, ntagatekereza ngo ejo nzahura n'ibibazo ibi n'ibi, nzahura n'ingaruka mbi kuko ndi mu bintu bibi. Just araho ngara akora gusa ngo ntago mfite ngo abantu bo kuhomba, ngo simfite iki, ibintu nk'ibyo. So ubu buzima kugira ngo ububemo kandi unezerewe, tekereza kabiri mbere yo kugira ikintu kibukora cyangwa cyiza. Tekereza se kirakubyarira inyungu? Inyungu yawe izagirira abandi umumaro? Wikitekerezaho wenyine, wikiyumvaho wenyine ngo wumve ko iyi si nago iriho wenyine, uri kumwe n'abandi bantu kandi bakeneye kugusoroma imbuto. Like iyo igiti giteye ku muhanda, umuntu wese aba yumva yagicaho imbuto asanzeho, iyo asanze zeze. So ukwiye kuba ubona ubuzima wumva ko hari abantu baba bakureba. Hari ibindi bintu, hari ubundi buzima wabamo kandi neza. Nizere ko iki kintu cyumvikanye. So kuba rero turi kuganira kuri iki kintu, nta kindi ushobora kutunera amabuye ukambwira ati wenda wowe ufite ibyo guhomba, shauri kuvuga gutyo kubera impamvu izi n'izi, ariko nta mpamvu n'imwe ufite yo kubaho ubuzima bwawe wumva ko nta kintu bumaze ngo wihebe ujye hariya wumve ko ushwe n'agahinda kubera impamvu, kubera ibintu byakubayeho. Ibintu byakubayeho birakomeza, ubuzima burakomeza. Niyo mpamvu uzareba iyo umuntu apfuye abantu bajya hariya bakarira bakamusabira, ariko iminsi mike yabigashira, ndetse nta nubwo bitinda rwose baranamwibagirwa, abandi bakavuka ubuzima bugakomeza. So, nawe utekereze ngo kuba uriho n'iby'agaciro, ariko no kuba uramutse ushobora kuva muri uno mubiri asa uzasiga iki abazaba barakubonye bazumva we bazagufata nk'iki? So guys, in a few words I was telling you about someone who lived the life of telling himself that he doesn't have something to lose. When you say nothing to lose to you, you do everything without a goal. You do unstraight things where you don't care about others, you don't care about who is looking at you, you don't care about your future, you don't care about your goal, just you do it. So you have to live this life by thinking that you have more things to lose, even if there isn't. Even if you have no parents, you have no children, you have no friends, you have no job, you have no work, you have no land, you have no house, anything, any property of this world, but you have you. You have your life, you have your body. How are you going to protect you?
So if you live the life of saying that nothing to lose to you, you are going to lose all. You are going to lose yourself. And you have not to lose yourself. So guys, this was a bookstore show 2 on TTV. Let's meet next day. Ciao. On TTV.